Tutangire tubasuza nshuti z'ubugingo bushya TV chaîne y'ivugabutumwa ni ijambo ry'Imana aho tugenda tubaha ibiganiro ubutumwa ibintu bitandukanye. Uyu munsi rero tukaba twakiriye umukozi w'Imana aratwibwira akabagiye no kuduha ubuhamya. Ndagushishikariza kubwumva mpaka burangiye. Wibuke ukore subscribe de comment yawe ndetse na share kugira ngo abandi bantu nabo bajye babona ibintu tubagezaho. Reka tubanze twakire umukozi w'Imana atwibwire atubwire uwo ari we. Muramwumva mugenda mwumva kuno byenda bikurikirana. Tubaye ikaze aho waba uri hose, waba uri mu Rwanda, waba uri hanze y'igihugu, aho uri hose turakwakiriye cyane kuri ubugingo bushya TV. Ikaze turakwakiriye mukozi w'Imana. Yego murakoze. Nitwa Sengumuremyi Théogène. Nitwa Sengumuremyi Théogène nyine. Ariko idufata amaranga muntu mashya banditseho Diogène ariko mu gitabo kirangamimerere harimo Théogène. Ubwo birasaba kuzakomeza kujya guhinduza irangamuntu nyine kugira ngo nkomeze izina rya ndi umupapa, mfite umudamu n'abana batatu. Imana iduhane umugisha. Turakwakiriye ubugingo bushya TV. Yego murakoze. Nta nubwo ari ubwa mbere abantu barakuzi wigisha ijambo ry'Imana, ugiye kuduha ubuhamya. Umeze neza? Rwose nta kibazo. Ni amahoro? Ni amahoro. Yego. Watangira utubwira rero amakuru yawe ku buhamya ukatuciramo ukuntu bimeze. Dufite amatsiko menshi. Ko mbufitera. Nyine nk'uko nabibabwiye amazina niswe n'ababyeyi ni Sengumuremyi Théogène. Yego. Hanyuma nabatijwe nyine maze kwakira agakiza nkomeza Théogène. Ubwo rero ubuhamya bwanjye gusa sinagira umugisha wo kubana n'ababyeyi. Mama yapfuye ari mutoya, ndi mutoya ariko nari nkiri muto kandi ansigira abana babiri nkurikirwa n'abakobwa babiri abavandimwe. Ubwo umwe rero mama apfa yapfuye umwana unkurikira w'umukobwa yari afite imyaka itatu hanyuma asiga n'uruhinja rw'amezi ane. Umushiki wanjye mutoya muhererezi. Ubwo rero nahuye n'akazi katoroshye. Urumva uwo mwana nta wundi ninjye wize guheka. Ubu ibintu byo guheka abana ndabizi. Hanyuma undi nkamushorera, undi nkamuheka, hanyuma tukajya gushaka imibereho. Ubwo urumva nasabaga amata agenda, ariko abaturage bakambera beza bakampa amata yo guha abana. Nanjye ubwanjye urumva naye nkeneye gukorerwa. Ubwo icyo gihe ni nka ryari, wari ufite imyaka ingahe? Ni mu kahe karere? Abantu iyo bumvisha amata kenshi bumva muri biriya bice by'Uburasirazuba. Yewe ni Bugesera. Yari akarere ka Ngenda ariko byarahindutse ubu. Ahantu bita ku Ruhuha za Kabasengerezi. Yego. Ni mu muhe mwaka? Ni bibiri nanjye ngo bibiri sore. Ni muri nani kuko navutse imyaka yanjye ntago nyizi kuko nabuze uwo mbaza. Ariko icyo gihe yari nko 88 89 gutyo. Ntago ari kera cyane. Yego. Ubwo rero ubwo kubera ubwo buzima nari mbayemo papa nawe icyakora amateka ampa ko papa ashakana na mama. Papa nuwo Nyamagabe Gikongoro niho avuka. Baza mu Bugesera rero bapagasa nkuko natwe twaje Kigali dushaka imibereho. Baza gukundana rero na mama gusanza kugirirwa uko amateka ampa ngo papa yaje gukundana n'umuntu yakoreraga hanyuma mugiraho umugisha mukuraho amafaranga aranamushyigikira atangira ibintu by'ubucuruzi. Ubwo rero nawe agera hakoresha abakozi
ariko abakozi yakoreshaga bara abahungu baturuka i Burundi ubwo yazanaga n'uwo muntu bazanye kurangura kuko nawe yazaga kumurangura bazanye mu modoka bararara ntibasubirayo hanyuma abo bahungu bamaze kubimenya nibwo baraye bapakiye ibintu nabo babyambukana i Burundi baramwiba bamwibye rero ubuzima bwasubiye hasi ngo yakoreraga hehe ya kuruhuha hariya nyine mu mugi wa ruhuha Bugesera ubwo rero ubwo ubuzima bwaranze aza gukomeza ubuzima bwo ubwo mugabo aza kuko yarafite ibyuma biska amushyira ku cyuma cyo guska ubuzima burakomeza buragenda buteseka nyine hanyuma ariko amakuru na nama na mama nawe iwabo nabo bavuka ku gikongoro naho bavuye nuko rero muri urwo rugendo rero rumva mama maze gupfa ariko we papa yahombye bamutwaye ibintu papa mama kiriho kuko ndabyibuka mu buryo narinze ubwenge mama sinabonisha ariko hari giye nkuru icyo kirere ndabyibuka ko papa yigeze mukubita muri icyo gihe amasaka yari yeze yaragiye gushigishira mukuru we bengaga ibigage hanyuma ariko agenda atabishakaga hanyuma atahakare papa avuga ko arwaye ariko mbona afashe ikibando twakingishaga hanyuma aricumba hagera izuba rikiva mu kagora nko mu masaha 10 ahaje gutahira rero yagiye akoma kuko barugariraga imyugariro ngiye kumwugarurira mu papa rambuza aca mu gikari aciye mu gikari naho hari irindi irembo ngo asesere arasesera amaze gusesera mbona papa arahagurutse igihe asubizamo umwugariro yakuyemo cyakibanda bakimukubise mu mutwe ibyo bintu ntago nzabyibagirwa iyo foto iyo nibuka mama cyangwa nibuka ababyeyi banje niyo mbona nuko ubwo rero ndatabaza icyo giye nibuka mu byuko kuko ubwo ababyeyi babyara mama twari duturanye nuko ubwo ndiruka nkamvuza induru batabara baza abaturage barahurura hanyuma cyakora papa ko yakagiye yumva ko bapfuga taramwishara mwishe hari amasaka hari hanze aho ngaho bari bahuye uwo munsi havamwe amaraso menshi kiremve mbese kiradendeza cyakora papa kuko yaraziranye n'abacuruzi urumva umuntu ari watangiye gucuruza ahamagara wa mugabo nyine wari wamuhaye igishoro cyo gucuruza hanyuma bazana imodoka ya Heregisi bashyiramo umurwayi mama bamujyana kwa muganga cyakora baramudoda kuko yamukubise mu gahanga ubwo rero nyuma yaho nibwo mama yaje gupfa tukiraho ngaho na makuru subwo aba waramenye icyo baziraga yamuhoraga iki kugira ngo amukubite sibyo wenda gutakerewe ariko nta kindi subwo cyari gihari nuko yari yamubujije undi ntiyamwemerera yari ya ubwo muri makere yamusuzuga ubwo yari nuko gusa byarambabaje ariko nta nundi bitababaje niyo foto njya numva yo nibutse ibyo bihe nuko ubwo rero mama amaze gupfa bagerageje kunshyira mu ishuri ku ishuri byaranze bitewe nibyo numvaga mu mutwe agataho mama wawe we yapfuye papa we yarakiriho nyine yaragihari yarakiriho njya mu ishuri ubwo abana ubwo papa bimusaba ko ashaka undi mugore muka data kugira ngo asigane no bana njye nkomeze ishuri ntago ngeze mu ishuri rero bya ntago amahirwe yankundiye kubera byinshi numvaga n'ifite mu mutwe nicaye mu ishuri abana twatangiranye bageze mu mwaka wa gatandatu njye nkiri mu mwaka wa mbere kuko byageragaho ubwo abandi bimuka njye nkasibira bageze mu wa gatatu nanjye baranterura banshyira mu wa kabiri mu wa kabiri nabyo birananira bampa kwandika izina mama mama baravuga ngo mama anine none birananira binaniye barongera baraterura basubiza mu wa kabiri nako mu wa mbere bansubiza inyuma bandi barimuka bageze mu wa gatandatu mbese nari narabaye narahitinze cyane mu kuri icyo kigo ariko muri byose nubwo amasomo yananiraga ikintu cyitwa umupira ikintu cyitwa kurira nazaga ku mwanya wa mbere amanota nayabonaga mu kwirukanka ariko ntugire ibindi mbaza no mu gukina umupira ubwo rero byageraho nkubitwa inkoni nyinshi urabona ko mwakira gihe bo barakubitaga bahanaga abana narakubitwaga papa bikageraho bamutumaho ku ishuri
nawe yahagera ibyo bambaza nkumva umuntu akansobanura mukanya gatoya no gusubiramo ibyo bambajije nkumva mukanya gato simenya ahantu bigiye bikaba birananiye hanyuma ubwo kwishuri narakubitwaga nagera no mu rugo papa kambaza ibyo nize nabyo bikanyobera nabwo uko nawe akankubitwa ikintu kitwa umuvumo narawukubiswe nakubiswe umuvumo bikomeye hakaba n'igihe bantumye kuvoma rero najya kuvoma nasanga abantu bakina umupira abana bakina umupira karere nkaba nigiye kwikinira umupira nagera mu rugo ubwo inkoni nazo nkazikubitwa gera inkoni ndazimenyera neza barankubise kugezeho numva umwe kugiye guhera navuga nti nyicira niwe wanyibyariye ariko ibintu byo kurira byo ubwo rwose ntacyo ari kumbeshya n'ikintu kurirana ibiti naruriraga ndetse n'amapapayi kuko mu icyo gihe habaga ibiti by'amapapayi cyane nuko ubwo kwigabirananira kugeza ubwo abo twiganye bageze mu mwaka wa gatandatu ngiyewe nkiri isirikira muri wa mbere waka kuko ndabyibuka banjugunye bashyira mu wa gatatu nabwo birananira abarimu bose baraterana naragitere barambira ngo ninandike izina ryanjye rirananira barambira ngo ninandike inono nabyo birananira arambwa ngo ninandike mama nabyo birananira barongera baraterura basubiza mu wa mbere bibaza uko bizaje ese ubwo kugira ngo nyine byange wige ubwenge wapi udafata utekereza ko byaterwaga niye mpamvu nange sinzi uko byagendaga gusa numvaga mu mibabaro natekereza imibabaro natekereza nibyo nabonye bikorerwa mama nkumva umutima wanje sinzi ukuntu umeze noneho natekereza ubwo aba mama amaze kugenda yagiye natekereza ibyo nkumva umubabaro cyane kubabara na papa byaragoranye cyane byaragoranye hanyuma narewe ubuzima nanone tubayemo kuko nta kintu ntasambu yarafite biretse akaba bakimara gushakana na mama akabanza babahaye kametero 20 mu butambike na 60 mu buhagarike nakububatsemo ni nako diregite ni nako n'ubu tugifite naho nta hantu kuguhinga nta masambu nta kibuzima twe turaye mu bwari bugoye ibyo rero ubwo kumva ubuzima nari nabayemo niki kwishuri byarananaga nakurura nkumva ibisinzi ibintu birimo cyakora muri uko kurira nageze mbabwira ko ibintu byo kurira nari mbizi yego negeze ntago nabigiriyemo amahirwe ndabyibuka ubwo umva kwishuri nkiri kwishuri ari naho nahagarikiye kongera gusubirayo na naje nyura kwa sogokuru mvuye kwishuri kwa nyogokuru bakunda guteka iginombe cy'amateke n'ubunyobwa hanyuma ngeze mu rugo nsanga na urugero akinze ubwo ndavuga mpita nzamuka kuko bari batuye ruguru yaho twari dutuye njye ayo nsanga bahishije urwagwa banyweye nabo ntago bigeze bateka hakaba hari ngo kwa nyogokuru kwa sogokuru no nyari kwa nyogokuru haba hari ibiti by'amapapayi hakaba hari igiti cy'ipapayi cyameze ku mukingo ku murongoti ariko kigira amashami makeya hanyuma dukurira tukabona turahatinye tukajya tugitera ibinonko kugira ngo tureke ko twagihamye nari nzi gupima ibyo bintu rwose nari nzi gupima no gutega inuma ibyo bintu rwose ni inkware inuma inkware butimba rwose nari uwa mbere noneho ndatera kubera ko nari nshonje numva uko kokorananiwe ndurira ndenga ishami rya mbere ndi hafi kukigeraho agashami nari mfatiyeho nahubukanye mwa rya papayi gashami manukana nayo ndamanuka ndagenda nkubita urutirigongo mugongo kwa wa mukingo abari muri urwo rugo bagira ngo ni igipapayi kiguye cyangwa igitoki kubera ko bari bisindiye ariko umukecuru aje kuhamagara ko avuga ko yambonye nuko ubwo sinzi wasohotse agiye hanje atashye hari hafi y'inzira asanga ndagarame aha iyo mvune nanisa yangizeho ingaruka kuko urutirigongo naravunitse banjyana kwa muganga banyuza mu cyuma basanga urutigongo rwaravunitse ni nayo ngaruka ikomeye njya ngira hanyuma baranyunga icyo gihe abantu ba kera bari bazikunga banyunze umwaka n'amezi atandatu ariko urutirigongo n'ubu rwagize ikibazo niyo nkoze ikintu sinashobora gukora akantu k'ubuyede ubu n'akazi ka gisirikare sinagakora n'aka gipolisi sinagakora kuko nashakaga narabishakaga ariko nk'ubu sinshobora kumara amasaha isaha mpagaze
Oya mpita numva naniwe mu mavi nkumva imbaraga zirarangiye sinshora kwikorera ibi bintu biremereye birengeje ibiro 25 cyangwa se nibiri hasi ngo mbitungo mbyikorere igihe kirekire oya kubera icyo kibazo ubwo rero byageze ingaruka zikomeye akazi no guhagarara gusa no kwicara gusa kereka mu murimo w'Imana ubu kubwiriza nubwo namara amasaha 5 nta kibazo ngira ariko kuba ndi hamwe ntago bijya birangora cyane ngiraho ikibazo hanyuma rero nyuma yaho ubwo urumva ibyo kwishura byarangiriye aho nyuma yo gukiraho nabaye aho ngaho mama ubyara papa ari ku gikongoro aza kutureba uko tumeze aje asanga turi mu buzima bubi arababara cyane hanyuma ubwo afata icyemezo cy'uko twajyana inyamagabe iwabo ubwo ubwo njye ubwo bashiki banje narabasize njye nzamukana nawo abakera rero bagendaga n'amaguru twagiye n'amaguru kuva nyamagabe n'ahantu bita ikibumbwe naho twahagiye n'amaguru twagenze iminsi 3 mu nzira twaharaye umunsi umwe nageze y'ibirenge byarabyimbye barankanda namaze ukwezi ndaho ngaho mu minsi ubwo nawe nkimara tukimara kuhagera twamaranye nawe umubyeyi amezi 6 ubwo urumva mpamaze baranyondoye n'amavunante hanyuma hari inka ntangira kuragira inka ubwo wari warakize barakuvuye barakunze burayi ariko ntabasha kwikorera cyangwa gukora ikintu kiremereye papa se byagenze gute papa we yarasigaye papa yarasigaye nabashiki banje nagiye ngenyine ubwo rero tumaze kugenda ubwo twamaze amezi 6 mu mezi 6 tugezeyo umugabo wa mukecuru abarapfuye ari we nyogokuru ubyara sogokuru ubyara papa abarapfuye yapfuye ari kuwa 4 hanyuma kuwundi wa 4 nanone wa mukecuru nanone ari we nyogokuru ubyara papa nawe abarapfuye yanzu nanone bayinsiga mwaho wenyine hanyuma zanka baraje barazijyana kuko abakera mu miryango urumva ntago bari kuzisigaho ngaho urumva amazi kugenda ubwo wari ufite nk'imyaka ingahe ubwo muri icyo gihe icyo gihe nari mfite nari ngeze mu myaka 16 16 nari ntangiye kuba umusore ariko kubera kugwingira ntago ari kumenya ko nyifite mbese umwenda nambaraga ngiyewe nukuvanga imyaka yarazamukaga ariko nge sinazamukaga mbese narakantu kagwingiriye karaho ngaho noneho ubwo bamaze kugenda ngira ikibazo cyo kurwara amavunja narwaye amavunja ndwara amavunja ndwara amavunja imbaraga saziranyica kubera ko iyo nzu yabaga mu inkoko kandi abakera urabona habaga inzu z'ibyatsi kandi bana bahambaga mu nzu ubwo ari uwo musaza n'uwo mukecuru wabahambye mu nzu bari mu nzu noneho ariko hafi aho ngaho hakaba hari mushiki wa papa ari we masenge wari utuye wari warashatse hafi aho ngaho noneho ubwo niho nagasaba basa nkaho bankurikiranya hafi ubwo bamaze gupfa rero bantegeka ko ngiyewe nzajya njya kurara muri iyo nzu saa 11 nkajya gucana kugira ngo hashyuhe hanyuma mu gitondo nkazinduka nkajya kuragira ingurube saa 11 nkajya kwa masenge nkarekura ingurube zikagenda urabona ko mbere bari abakera ntibigiraga na gahunda yo kwituma muri tuwarete bitumaga ku musozi kugira ngo ingurube zigende zikuraho uwo mwanda mu gitondo rero narazindukaga nkanyuze nkarekura ingurube zikayitaho ngaho narangiza saa 12 saa moya nibwo natangira kujyana mu mibande nahahuriye n'ikibazo cyitwa inzara inzara iranyica masenge ndeba nabi yumva ko ubwo ndaho ngaho nje kwa kumunani wa papa nza kumunani mbese ibintu biba birebire baranyanga bikomeye ubwo bampa akazi ko kuragira ingurube nirirwaga ndagiye ingurube mu kabande ubwo nayirekuye saa 11 nkayicyura saa 4 nkayihindira namara kuyihindira nkahita njya mu iyo misozi hari imisozi bita Rwego na Gatandaganya hari ubwo abankurikira cyangwa hari abayumva muri izo nce hanyuma nkajya kutora inkwi nkahambira nkaza natura nkahita ndekura ingurube nta mwanya nari mfite wo kwicara namutoya
nta numwanya nimfite wo kuvuga ngo ndicara hasi ngo ndasanga ngo hari igihe cyo kujya reka da icyakora iyo nabagaho nkasanga bari kujya bakoragamwo ibijumba mu ntoki nkagenda mbirya mu ntoki ngenda nimba rukuragira ingurube cyangwa rukujya gutorimo inzara yaranyicaga rera aho ngaho kugeza natunzwe n'impekenya ingurube yabitu iturutse hariya nange ahantu mu kijumbure hazamo kumushibuka nange ubwo nkafata igiti icyagi ya nkoni yange iri yarabaye nk'urusuti nkajya ncukura nkahekenya ubundi nkajya mu mugezi nkanywa amazi ubundi hasiga buzima bwanje bukabugo kugeza ubwo uyu munwa wegeze ufata amakakama gusa yuzura amakakama gusa y'ibijumba hagira noneho haba nk'ikibuga gusa ingurube nayo iyo yimburaga cyakenwa cyayo hari giye yageraga nk'ahantu barengejeho ikakibona ikavumbura iyo yavumburaga rero nari maze kumenya ayo mayeri ayanjye ashize iyo numvaga itangiye gukikwekenyera mu butaka nahitaga njyana ya nkoni nkagenda mvuga nti nkayikubita mu rubavu nkayishi nkagenda nyishima nyishima kugeza ubwiri bugarame cyakijumba nkayikura mu kanwa ntitaye ku mwanda yazindutsiga noneho nkawugihekenya namara kugihekenya nkajya ku mugezi nkanywa amazi kugera ubwo nayimenye iyo nagiraga ibyago rero nagiraga iyo nabonaga ncunganwa ko ari iri bumvumburire nayitarahaga igishonje ubwo nayo yari maze kumenya iyo yavumburaga yabinduraga cyagitwa ikabanze kareba aho mperereye yambona nange naba namaze kuyibona kugira ngo ikaba ikikuyemo irakivumbugo irakirukankanye yakirukankana kandi nange naba nkibonye kugifite nange nkiruka nk'inyuma mpaka nkiyatse nk'umuntu waturukaga ku musozi amanuka ajya mu kabande yabona ko gaseni haba hari umubibonye rero yaba afite umurima muri ako kabande cyangwa aje gukura ibijumba yamara gukura akaba yafata urwira agacana yarangiza akampamagara ati ntuje kuri hanyuma akanyukiriza ikijumba nkanwa abantu rwose bagiye bakora ibyo bintu Imana igi bampera umugisha harabashaje ariko abashaje Imana igi yampera abana babo umugisha ubwo buzima tububamwo hanyuma ubwo buzima bwaje kurangira buti rero 94 intambara irabaye yabaye ubwo ngende ku gikongoro hanyuma twumva intambara mu Bugesera za niho byahereye bazamuka ubwo intambara yabaye ukiragira ingurube ngi nari nkiragira ingurube ariko noneho ariko ko ari gusiga ari gukeya koko haje umushinga wita Old Vision waje ufasha imfubyi ariko ziga noneho ubwo koko hari ibintu batangaga imyenda n'ibikoresho n'amakayi noneho masenge yumva ko ibyo bintu nabyo bikeneye hanyuma banshishikariza kujya mu ishuri ngeze mu ishuri ndatangira ariko ngeze mu ishuri ntangira mu mwaka wa mbere aho niho natangiye kumva kenge kaje nasubiye inyuma ndiga ugihembwe cya mbere mbo wa gatandatu icya kabiri mbo wa gatatu icya gatatu mbo wa kabiri ndimuka njya mu wa kabiri noneho ariko ntiwambaza ngo ibyo bampaga byajyaga hehe ubwo icyo nafataga ni ikayi hakaba n'amakayi igihe bayanyakaga bakayaha babyara banjye n'ubundi abana ba masenge bakabagabanya njye ugasanga sinari nzaga ikayi ebyiri ibikoresho n'ubundi bakabigabagabana ngo noneho ndakomeza ndiga njya mu wa kabiri mama anine bya bindi byananiye noneho ntangira kubimenya ndiga naho na mu wa kabiri nabaye uwa bwa igihembwe cya mbere nabaye uwa 10 igihembwe cya kabiri mu wa 15 igihembwe cya gatatu nabaye uwa 10 n'ubundi wa mwanya n'ubundi niwo nagarutseho noneho ndi mu kanjya mu wa gatatu mu gihembwe cya mbere rero nibwo intambara yabaye amashuri arahagarara ubwo ahagaze tubaho ngaho nuko batangira kumva intambara ukabona abantu barimo barahunga cyakora nabonaga aho kwa masenge hazaga abantu bamwe bakavuga bati harakana kabaha ngaha abandi bati nakamuhire runaka abandi bati reka bakanshikaho kugeza ubwo ibyo byari bikomeye bajyaga ku karere aho ko mu kibibi ka kibumbwe nimba ari kibumbwe simbyibuka neza haciye iminsi ndumva ntakibyibuka neza nibwo nge bambwiraga ko ntagomba guhura muri ibyo ngibyo ahubwo baragiye banshyira ahantu kibindi mu kimuga cyari bashyiragamo imyaka banshyira inyuma yacyo
hari byo numvaga rero bavuga inyuma yange ariko sinarinzi cyo numvaga ntazi ibyo ari byo nuko ariko kubera ubuzima nabayemo kwa masenge haci gihe gitari kinini ngiye kubona mbona arima ari data ari nabashiki banje ari na numugore yashatse ari we mama wa muka data nuko ubwo baraje ari na ba mama wacu kuko hari uwo mama yakurikiraga hari n'uwa mukurikiraga bose babaraje ariko ntibatinza aho ngaho ahubwo bahise bajya mu nkambi y'ikaduha ubwo nuko uvuga ko muri genocide papa wawe n'umugore bavuye mu Bugesera babasanga hari nuko ubwo rero aho ntibahatinze cyane bagiye mu nkambi y'ikaduha nange ntibansize naravuze ntaho bazapfa nange nzapfa no kuko numvaga ubuzima ndimwo nabwo butanyoroheye ubwo bashiki bawe se byareje kugenda gute barabazanye bari kumwe ubwo twajyanye mu nkambi y'ikaduha tugeze mu nkambi y'ikaduha rero mbere yuko bayirasha bo bari bimutse bimuka bimukira nanone mu nkambi yo kugikongoro yo kugikongoro hanyuma niyo bimukiyeho noneho ubwo ariko ubwo aho bagendaranga nyane twarajyanye tugeze kugikongoro nange rero ahubwo ninge wabashishikarije gutaha kuko numvaga nkumbuye ikirere kiwacu bashishikariza gutaha bati ku ibintu bitaramera neza ntindashaka gutaha ubwo wari ufite imyaka ingahe icyo gihe rwose ntago nabikurikiranye rwose n'ubu ngo kufata imyaka yanjye ukungaho nako nguko kubera ko ntamenye igihe nabajije masenge cyangwa ngira abandi kubabaza kumenya ariko icyo kintu nta kibigeze bambwiraho no gufata sinegeze niruka kuko irangamuntu mfatiranga muntu zirampanga muntu zazimeze nka mituwere nabwo nimba ari kugira ikibazo cyo kudafata cyane simbizi iki kintu rwose mu mutwe wanje w'ikintu cyo ariko wari umusore wende ubona ko uzu bwenge nari umusore uzu cy'imyaka nk'ingahe ugereranyije nari mu kigero cy'imyaka 20 hejuru aho impamvu nari nkubajije nuko bashishikarizaga kugaruka iyo bukiri umwana ntabwo bari kubyumva nuko ubwo koko yera impamvu nange nabahaga kandi ubwo iyo twicaraga mu nkambi nababwiraga ubuzima urumva bambazaga ubuzima nabaye nkuko byagenze bambazaga amakuru cyane yaho narindi ndababwira rero numva nkumbuye iwacu koko ndaho ngaho kuri uwo musozi aho ngaho gikongoro Nyamagabe nagerageje kwiyahura inshuro eshatu kuko hari imisozi bura hari imigezi itemba ihorera hari urutare ngiye kumanukaho nshaka kurunyereraho ngo nikubite mu mazi yasumaga hanyuma najya kumva nkumva umuntu arankuruye ntaza haturutse nagerageje kwiyahura inshuro eshatu byanga nuko ubwo rero akambwira amagambo ankomeretsa cyane ambwira ko nta kintu nzimarira nzapfa ndimbwa ndaho mbese amagambo atari meza yari masenge aracyahari ariko ko mu isengesho amaze gukizwa nigishijwe kubabarira nkuko Yesu yadukunze abari mu isi cyane ikaduha urukundo kandi ikadusigira umurage wo kuvuga ngo dukunda nibyo tuzakora byose imirimo yose tuzakora tutari mu rukundo yose izaba imfabusa ndabababarira rero nange nuko ndabababarira aho maze kumenyera agakiza ninjire muri Yesu sanga ubuyisaha ndandimo ndatanga ubuhamya kubera ko ribo kubera ko ribo kandi ntago babikora kuko tubanye neza turakundana cyane ndimo ndasaba Imana ngo Imana izangirire neza nimbona uburyo ndetse n'ubushobozi numva harabona hize ko nzambika nzakora imirimo kuko ikomeye kuko kugira ngo wamenye ko hari imbaraga z'Imana kandi Imana ubuzima hari ubuzima bujya buhinduka turaza tuza muri mu Bugesera ubwo mwavuye Nyamagabe mugaruka mu Bugesera n'amaguru oya icyo gihe mu impungi zatahaga hari imodoka zibatahaga twaje tugeze hari ku karere kakiri ngenda niho impunzi zahagararaga zabaga hanyuma baduha ibikoresho biretse ko twari bugufi cyane ntago twatinze hanyuma tujya mu rugo tugezeyo icyenda ndumva twarageze mu rugo za Bugesera twasubiyeyo icyenda karindwi ubwo twe tuhageze hanyuma ariko sinagira umugisha wo gukomeza kubana na papa icyenda n'umunani papa baba baramurozi
yakundaga inzoga cyane n'itabi baba baramuroze ubwo urumva ubwo twatambukaga numvaga bavuga ati ubwagarutse bazatwica bandi bazadufunga ubwo birangije rero bamutegera mu nzoga baramuroga aba 2008 ubwo baragiye amaze kugenda rero ubwo buzima bwarushaho kuba bubi mama watne wa mudamu wa papa nyine muka data wacu ntiyadufata neza twajya guhinga tukora umusiri ibyo twabonye twatetse umwe akajya kuvoma undi akagira mutuma inkona akabara yihishe ubwo se wenda dusubiye inyuma gatoya mwavuye mu nkambi mutamuri muri umuryango wose na mukasko nawe mwarasubiranye mu nkambi buriya mwamaze igikingana gute ugereranyije tugereranyije mu nkambi twahamaze igihe cy'umwaka ubuzima bwo mu nkambi bwari bumeze gute byari bikomeye ntago bwari bworoshye ariko kandi nanone sinavuga ngo hari inzara yahatwiciye koko urumva iyo byageragaho nk'ibyo baduhaye bishize ngiyewe narambukaga nkaza kwa masenge utwo mpakuye nkagenda nkashyira umuryango wehubwo washoboraga gusohoka mu nkambi ukagenda ku misozi hanu wabonaga inkwi hanze akazizana mu nkambi baraziguraga hanyuma ukabona amafaranga cyangwa se ukabona akaguha ibyo kurya ubuzima bugakomeza yego ni ukuvuga ko we mu nkambi ntago byigeze bibagora oya ntago byatugoye ubwo muratashye mugeze mu Bugesera masenge nano atangiye nawe kwikunda masenge urumva we urumva yasigaye Nyamagabe masenge yasigaye Nyamagabe ni mukasko niwe nari nshatse kuvuga nuko aho rero nawe ntago yatubaniye koko ariko mbere yuko papa pfa yasize babyaranye umwana w'umuhungu ariko ntiyaje kugira ubuzima yaje kugira haza gupfa ari mu kigero cy'imyaka 5 nuko ubwo akajya hisha inkono twaza tugasanga muri iyo nzu nyine y'ibyatsi twarundarunze tugasanga inkono yayihishe nuko tuba muri ubwo buzima inzara iratwica tumererwa nabi dusubirwa inyuma baraho yego kugeza ubwo abaturage babibonye hanyuma ubwo ba mama wacu ari wo mama kurikira ari n'umukurikira ubwo bafata gahunda ariko ngiye kubera ko urumva imyaka narindimwo nihise nshaka ahantu njya kwishakirikira ko urumva uko twaganiraga haza kuza umuturage ambwira ko ari ahantu ashaka kundangira akazi bakajya bampemba 500 ku kwezi ndagira inka 5 ndagenda na ahantu bita kama kamabare izo zangenda nyine nuko ubwo ndahe kazi ndagenda ndagakora muri cyo gihe uwo mugabo yaravuye Burundi abasirikare niho banyweraga inzoga bashaka kunywa gacupa kamwe hanyuma inka nkagenda nkaziragira nkaziragirana n'abandi hari n'abandi bana cyagiye kiganiro bavuga bati byagenze bite warokotse ute byagenze gute nge numvaga muri ngiye bite n'imibano nta kintu navuga ubu nize kuvuga ubu ngubu ubundi navugaga n'uburimi kubera kuvuga gake cyane ntabona nuko ntabona umwanya hanyuma nuko ndaze ubwo inkanda ziragira naziragiye mu gihe cy'umwaka ngirwa umugisha mu rugo rugo bakankunda nacyuraga inka namara kuzihindira amaze gucana kuzicanira najya mu rugo harimo abakozi babiri hanyuma nkasanga hari igihe nasangaga ibyansi batarabyoza simvuge ngo nuko ngo ntibindeba nkahita mbona ko bahuye n'akazi keshi kuko bapimaga bo bagiraga akabari ubwo nanjye nkahita mfata n'ibyansi nkabyoza ndetse n'ibyombo nkabitunganya aho ngaho bigatuma rero bizamura ikikundiro cyane ari kuri mabuja ni no kuri databuja ko bankundaga cyane namara kubitunganya bamaze gukama rero bakaba barampamagaye sinicaraga mu bakozi nkabandagiye nicaye muri hagati muri kakabari ubwo abasirikare nabo bakankunda cyane hanyuma akavuga ko akamperezata yuko ndi umwana w'uwo mugabo ya mama nyine bahuriye mu nzira mutera inda yari yarambuze ubwo arongera arambona nyine bakankunda cyane bakampa inzoga nkinywera no gusangira nkasangira nabo nasangiraga na mabuja na databuja
reka igihe kimwe rero haje abashyitsi ndavuga ntibo njya gusangira n'abagenzi banje bandi ibinyunguti aho ngaho kubera gutoneshwa rero no kugira gute bandi ibinyunguti ndababara kwihangana birananira ndarira ndize baza kureba icyo mbaye nza kubabwira ko baza kwivamwe nyine bavuga ikibaye ndabareka bamwe byabaviremo gutaha kubirukana hasigara umwe mbese mbona nanone habaye ikibazo cy'abakozi nanjyangaha bakabona ko bibaye ibindi ariko ndihangana ndakomeza ariko nakurura amakuru ubwo babashiki banjye noneho nabo baba kwa mama wacu o mama yakurikiraga babaho ngaho ubwo igihe kiza kugera naho aho ngaho uko ndagiye inka nkajya numva kuko twari duturanye n'urusengero rwari rutuye hejuru mu mpinga nkajya numva ya zandirimbo z'Imana zitangiye kunza mu matwi nkumva nkumbuye nanone umusozi w'iwacu nza gusezera rero umusozi wanyu wo kumburaga kubereke kubera mwarasengaga n'ubusanzwe hari urusengero rw'abarokore rwasengaga rwa DPR akagoma bakubitaga n'indirimbo baririmbaga hari giye numvaga zije mu matwi nubwo numvaga ibintu by'abarokore ntabyumva neza ariko nkumva ayo majwi njemwe nkumva izo ndirimbo zinjemwe kandi nkumva umutima wanje nkumva mbese uje hajemo urukumbuzi no gukunda Imana hanyuma ubwo nza gusezera rero nje kusezera mbabwira ko ngiye kureba abashiki banje nuko mbona ntibavuga ko nasezera ngo ngende ariko ngiye sinongera kugaruka ubwo aho ngaho kubirangira ko nsubiye mbona nanoneho abashiki banje bari nanone ntago twagagumya kwabana twose nahise nange njya kwa mama wacu uwo mama wacu yakurikiraga mama nuko ubwo nabwo turagenda turabana n'ahantu bita mu rubyirwa ahantu bita zanzira nziza nuko ndagiye mbayeyo naho natangiye kwagira iby'agakiza kuko bari abadive bajya gusenga tukajyana nuko mbumudive igihe kiza kugera naho nanubaka inzu hari ibiti nubaka inzu banyereka ikibanza ndasiza nubaka inzu y'amategura nuko bangurira amategura ndayisakara ariko ntabwo nayibayemo agezeho numva ubuzima bashiki banje nabo barimo butoroshye kuko uwo mama wacu nawe bari mu buzima nabwo butoroshye urumva amasambo yo bari bayafite ariko byarabaye ibigunda ari ibiti gusa nuko ubwo bisaba ko mbegera kugira ngo duhuze imbaraga ariko ndaho kwa mama wacu ni natangiye gucuruza ibisheke njya kurangura ibisheke nkabyikorera ku mutwe nkabijyana ku ruhuha nuko nshaka ubuzima ariko yamvune ya wa mugongo wavuye ku ipapayi ikanga ubwo ndabireka mbiretse rero ndagenda ngeze kwa mama wacu ngi inama mbwira abashiki banje nti tukomba gukura amaboko mu mufuka bya bitinde rya shyamba ndagiye mfasha umuhoro ndabitemaguye bimwe batwitsemo amakara ibindi dushyiramo umuriro tufasha umushike turarimye tukajya mfasha abashiki bacu mbabwira ko tugomba kujya tuguriza abagenzi bacu hanyuma baza kutwishyura tugateranira hamwe hariya turahinga birambuye duhinga imyumbati duhinga ibijumba duhinga ibishyimbo n'amasaka kugeza ubwo amasaka basaruraga tugasarura imifuka 22 ibishyimbo tugasarura imifuka 12 ibijumba n'imyumbati byose biraboneka nuko noneho ntangira kuntu twava muri kakazu k'ikigonyi twubaka hari shitingi shaka ukuntu noneho nguriza abagenzi banje abasore hanyuma tukajya twaka ibiti hanyuma bakajya banyishyura tukikorera ibiti turaza nubaka muviringo y'inzu y'ibyatsi ubwo imaze y'ibyumba bibiri n'uruganiriro ubwo ni nko muri keke muri iyo mwaka muri za bibiri nuko tumaze kuyubaka ntibyatinze muri 2021 nibwo twatangiye gushaka ubwo hari imishinga nyine ariyo ko rero imfubyi imishinga rero iduha amabati iyo mikuduha amabati hanyuma ubwo nange nkomeza kuguriza babagenzi banje najya kubahingira nge banyishyura bakaza kunyishyura gutwara ibiti aho twabaga twabyatse twubaka inzu y'ibyumba bitatu na salo nuko turayishinga tumaze kuyishinga barayiparata barayisakara
hanyuma nkajya nkomeza muri uwo mujya yuhanyuma bagenzi bashiki banje ari uko mama wacu ari nabankurikira hanyuma tukabaguriza nange nkabaguriza nka tukajya kuguriza bagenzi bacu hanyuma noneho mu kutwishyura tugahurira kuri rwa rwondo tukarukwata babashiki bacu bakajya bazana urwondo bakarutwegereza hanyuma turayihomeka turayirobeka turanayisubiriza irarangira tushira shaka ikigwagwa hanyuma turayitera ibintu bimera neza uhumva imyaka irahari reka rero bimaze kugira ngo mvuge ngo ndarukumva ya mvune y'umugongo iracyahari aho nicaraga numvaga mpumeka nkahumekera mu mbavu mu mugongo ariko kuberako nabonaga nta kundi bigenda ari njye mugabo usigaye mu muryango nyine ari njye uhagaze muri icyo cyuho ndwana muri iyo shyaka nuko narawo kumunaniro nkavuga nti reka da iki gikorwa kitarageraho ndwa ngeze igihe nakaruhutse rero mama wacu urumva yapimaga ibigaje aza gupima ibigaje nuko birazamukara amafaranga bagendaga baha abapfakazi bagenda bafasha nyine nuko hanyuma twaje ku buzima burahiburaza bimererwa neza tera insina insina ziraza hanyuma rero kuko twarahurishaga mbere yo guhurisha abahari abagabo bahari abagosora n'abahura bateretse amarwa aho ngaho bakamwe noneho hanyuma ya kuko yanapimaga nibigaje yamara guhemboka yasinze yarazanga kandi wabakatagiri wabo mu mwobo nkumva ndababaye nkaceceka nafatwaga n'ikiniga kajunjama mushiki wanje unkurikira rero we ntago wakaba ari uvuga akavuga ati we ceceka uravuga iki katsinda we kagira umuntu umuntu ati we baraza kugutera inda ubundi yayo mashaga garaza gushira nuko nge nkaceceka nkaburi cyo mvuga agashaka iryamva mu kanwa ariko nkumva ntacyo mvuze kumva umubaro ni mwishi muri cyo gihe rero niho bashiki banje baje gukizwa bamaze gukizwa ariko nge nkabisimbyumve hanyuma ahubwo noneho zanfuti zanje ubwo nza gushaka ikintu nabona akagare mu mafaranga nari nakoreye ahantu kiyede hajya kuruhuha nyina ahantu bubaka isoko rya ruhuha rira soko rya ruhuha narikozeho ikiyede hanyuma ntakuyemo udufaranga ntukura mu akagare kari gafite amasudire ariko nkashyiraho umusego kugira ngo nshake ubuzima urumva ntago nanyongaga mu mwanya munini bitewe na cyakibazo cy'imvune navunitse cy'urutirigongo nuko ubwo rero nyonga igare mvumunyonzi ariko nkabona nutwo mbonye umuntu akambwira ati ngwino nkugurira gacupa nkajya kunywa gacupa hari imitobe yitwa abanyonga umutabazi n'inzoga y'urwagwa nuko nanywa inzoga ikahita yinjira mu mitsi ibintu byo kunywa inzoga rwose nubwo nagerageje ariko sinabikundaga cyane kuko byirukaga mu muri kugasanga ntambaraga ntazi kandi bugi inzoga isaba kuba umuntu yariye kunywera inzoga gusa wapi nuko ubwo rero nabyo byanze na nkabu gasanga natwa dufaranga nakoreye nakoze ikintu kitwa umusiri twakoze ikintu kitwa umusiri nibwo buzima ubwo urumva mama wacu aho byo twari dukoze baba duhaye inkono yacu duhaye inkono yacu tubona inkono yacu tubona noneho mbona ni nk'ibintu byo guhangana akagenda akagura ibirayi agateka neza twe nta kintu dufite no kujya guca inshuro ubwo mpita nshaka kakabanza rero iwacu n'ubundi bari basizaho nsaba umusada byabaye ubwo nshaka ubwo ariko mushiki wanje atangira kubona umumukunda ari nawe bari kumwe hanyuma aravuga ati sintegereza ubukwe aho kugira ngo ibyo numva banyifuriza bizambeho uwahita ajya kwishakira mbonye nsigaranye na mushiki wanje w'umuhererezi mutoya wasigaye uruhinja mpeka hanyuma nshaka kuba basore n'ubundi ndakomeza ndabaguriza mbabwira ikibazo uko kimeze hanyuma ngenda muri kakabanza nubakamwa ka muviringo k'icyumba kimwe na saro hanyuma nuko nkaseheka amashara nkashakaza nandi hanyuma bamfaburikira icyugi cy'ibiti begeka hanyuma twinjiramo tuva kwa mama wacu tukajya tujya gukora umusiri aho umugira neza udutekerejeho hanyuma akagira icyo tuzana nimba ari ibijumba nimba ari udushyimbo nimba ari iki haza no kugira umuntu utwemerera umurimo wo kwati twahingiramo ubuntu uwo murima turawuhinga tugira umugishwa wo kweza abandi banarumvishe ariko nitwageze amahirwe yo kubirya ndabyuka ubwo urumva naje kwihuta urumva naje kwakira agakiza rero nze kwakira agakiza no muri ubwo buzima mbere yuko wakira agakiza urumva mwaje gufata inkono yanyu kwa mama wanyu mushiki wawe arashaka muva no mu rugo kwa mama wanyu kandi hari inzu watubwiye wari warubatse
y'amabati bari barabuhaye inzu ubwo byaraje kurangira gute n'amabati yayo nayubakiye nayubakiraga mama wacu kuko twari nk'umuryango aho ngaho ntago nayubatse ari ngiye nyubakira kuko si ari no mu isambu yanjye ahubwo ni mama wacu bitewe n'ubuzima twashaka gusohokamo bumaze gufatishwa rero nibwo kuduha inkono yacu tubona ko ntaho tugihuriye nuko ubwo niko guhita nshaka ubwo bundi bwo buryo ubwo urumva imbaraga zaye zararangiye zarashize ariko nkomeza kugerageza iyo nzu rero twayibayemo tuyihuriramo n'ibihe bitoroshye tuje guhinga uwo murima turaneza ariko ubwo urumva nyine naje kwakira gakiza ubwo urumva abashiki banje bazaga kumbwira bati ntabwo uranywa inzoga n'ubundi bigahuhuka ukarara wivugisha ukaragira gute byazakuviramo no kwiyahura kuko ukurikije ibyo uvuga kandi koko sinasinziraga kandi nimbiraga ko ninywa inzoga aribwo ndi businzire hanyuma ndibuka igihe kimwe nza gukizwa hari ahantu hita nzira nziza hari kwivuriro hanyuma hari aga televiziyo kari gahari baza kushyiraho indirimbo z'abatwara mucyo n'abavuga ngo ngigihe umuraba wazaga mu nyanja ngo barashize kera noneho iyo ndirimbo uko nayumvise uko nanayirebye nje kuryama irara n'ubundiza mu mbese ndaranyibona nkuko nayibonaga ngaha bituma binkumbuza nibyo byankumbuje rero bujya gukizwa ntangira kujya mu nzu y'Imana y'abarokore nuko njayo maze kujyayo ndiga ndabatizwa maze kubatizwa numva bitahereraho ntangira no kugikwandikira korali njya muri korali ntajwi ariko nkumva ndashaka gukorera Imana kuko natangiye kumaze kwinjira muri mu nzu y'Imana nibwo natangiye kumva amagambo meza hanze bambwiraga ko nta kintu nzimarira nta n'icyo kuko keshe banavuga n'urubyiruko numvaga twabanaga bavuga ngo umuntu ugeze mu myaka 20 atarafata ku mafaranga ubwo ubwo babirangiye apfa ari umukene nkumva natekereza igiye n'ubuzima nabayemo nkumva simbyumva neza bituma rero njya mu nzu y'Imana ndavuga ntireka nigire mu nzu y'Imana ngeze mu nzu y'Imana rero Imana ikaje numva nkumviza ingirira neza ibyo ntarimo kumva hanze nkumva mu nzu y'Imana harimo ibintu by'ibikumuriza hanyuma nkumva ko Imana izangirira neza itangira kumbwira ko izanyubakira izampa inzu numva ko izanyambika ubwo nta mwenda mfite numva ko iza nk'umugore numva ko iza mbese nkumva ibintu byiza bitandukanye no hanze nahanze bo bavuga ko nzapfa ndimbwa ntacyo nzimarira kandi koko najya kureba nkababivuga nkabona koko kwere nkasanga nimba ntabasha gukora igisirikare nkaba ntabasha gukora ikiyede nkaba ntabasha gukugira ikiyede nacyo naragikoze ariko byageraho binanira sinagerageje ubuzima koko naravuga nti ndagerageza bikanga ariko nagerageje nubwo mvuga ivuga butumwa ariko simvuga ngo ndakora ivuga butumwa ngo niryo rizantunga rizagira gute icyo nshoboye gukora ku imbaraga zanjye zingana nkikora ikikanana ariko nagerageje kugikora nuko ubwo rero nkumva hari amagambo meza y'Imana atandukanye nayo nayo numva hanze kuko bavuga ko ntacyo nzimarira kuko hari giye nabaye naburumva hari ijambo rimwe ni rimwe bantu barantumaga nubwo bimeze uko ndibuka rimwe bantumye nisabune hanyuma nsanga abantu benshi muri butike hanyuma baraje kurangira kuko ndakubwa kongira makeya ndabareka barabanza barangira bagize ati ko waje kare kutavuga ni mu mpisabone barako baravuga ngo muze tuguhe iki icyo kintu kikambabaza nkatekereza ukuntu ndi umusaza ntarashaka n'ubuzima ndimo nkumva ndakomeretse nkumva ndababaye nkavuga nti buko nshaje ntarasaza ni nsaza none bizabimeze bite nkumva birambabaje cyane ariko ngiye mu nzu y'Imana ntangira kumva amagambo meza ahumuriza nkumva mbaye numva ntangiye kuba mushya muri ngiyewe bituma numva rero nkunza Imana bituma nanshaka no kuyikorera njya muri korali ariko nubwo muri ndi muri ubwo buzima kubera iryo numva ibintu Imana nabangiye aho basenga nkumva Imana irimo irambwira ejo hazaza heza ibintu nkumvaga nashakaga n'ikirere mu matwi yanjye ntumvaga nkumva binteshya kajya gukunda Imana hanyuma rero muri icyo gihe rero urumva hari mu buzima kubona umwenda bigoranye kuko umwenda nari mfite niho najyanaga gusenga niho najyanaga mu musiri umpaye gushwangura urutoki umpaye kubagara amasaka aho nsanze ngiye gukura ibijumba angize gute amakakama nibyo kugeza ubwo umwenda nambaraga uyo pantaro yari ubururu ariko ntiwari kumenya isura yayo urudodo nayiguranye rurarangira nkajya nshyira mu rw'umufuka
urwo narwo rukajya rugenda rurangiramo nshira mu rundi mwiteranyirizo ryazo rudodo rwayiteranyije rwashizemo rukazigara ruteranyijwe n'iyo mufuka ishati nari mfite irarangira izo silivaho neza neza na utamenye amakakama y'ibijumba ay'imyumba ati ari iki nkayifura nkaba ariyo njyana no gusenga hanyuma inkweto z'ubwumva byari bikomeye nafataga ikikamambiri hariyo natoraguraga yacitse umushumi hanyuma ugasanga nk'imbere yaba yaracitse kagakondo baba barayijugunye nkaba ndayitoraguye ngiye nkazirikamwe ikirere munsi nkatambikamwe akati ubwo nkajya gusenga ubwo nkaba ntoraguye ubwo nimba ntoyo y'umunani wenda ndi buhure n'iya 10 cyangwa n'iya 11 nayo nkaba ndatoye ubwo kimwe kikaba n'ikirekire ikindi ni kigufariye nkajya ku cyumweru gusenga numva n'uzu uyu mwuka wera nuko cyakora inamba nimba nayita cogo riba rayita iki CBC nuko ubwo rero ndibuka igihe ntazibagirwa rimwe negeze muri korari bumva bagiraga bavafata guhingira abapfakazi cyangwa impfubyi bakajya kubaho umusiri ku byo kubazamura nyine twebwe rero byageraga kubera amateka nta sambu twageraga batugeragaho bikibana mbese bakavuga bati ndeje ngiye narazaga kuko ubwo nanjye nashakaga ahantu nzakora umusiri nkavuga nti nibaza kuduhingira nzabajyana ku musiri bagera kuri cyo ati ni babana bo kwa muhire tuzajya guhingira za mfubye hakabura numwe bakibana bikaba byibana yaho nkazaba ari ngivuga nti muno no mupanga abandi bapanga ahandi bakaba baraje bakagira abantu y'umuntu yibwaga cyangwa agiraga ibyago batiranyiraga amafaranga bo kumufasha niki uwo munsi rero wa muntu watwatiye umurima go guhingamwo duhinga ibunyobwa buraza amasaka araza ibintu biraza nyine hanyuma nuko twagiye gusenga twari mu masengesho ya korari hanyuma baca inyuma hari kuwa gatandatu buri buke icyo gihe hari utwo ninagurishijeho naguzeho naguze udusandari n'agapantaro n'agashati numva ndi buhagarare imbere y'Imana nkashima uwo munsi kuwo mugoroba baratwibye bamaze kutwiba twahageze dusanga akagufuri tugahurira na kumarembo turebye amasaka twari twashyize mu kimuga dusanga reka data ayo mu mufuka ubunyobwa twe dusanga batwaye na twadukweto nibyo twe twaraye dutetse nabyo bageze gute babiriye nibyo numva ndababaye mbibwira presidente wa korari na dirija nuko barabivuga birangiriraho nuko hanyuma bibaho ngaho sinacitse intege ngo nkore gucika umurimo nuko ari ku byo gushima nyine ubwo urumva byahagarariye aho ndakomeza nkajya niyambara bya bindi byanjye hanyuma igihe kimwe haje umushyitsi ubwo yari ku mudugudu w'ingoma itorero ryarango hanyuma nejo bundi muherutse kujya kuvuga y'ubutumwa bwiza ariko mana ni byiza cyane abari banze muri ubwo buzima buzu uyu mwuka wera bareba ku Imana ari Imana ishobora byose nuko ubwo rero nuko ubwo haza umushyitsi rero ubwo niyambariye bya bindi byanjye ubwo urumva kubera ko nange kwijwi ryo ntayo koko mbere yo kunyakira muri korale bampaye barambwe bati teri korase birananira barambwe bati ririmba umaze igihe uririmba reka da twi birananira nuko bigeraho nyine nuko baranyakira baravuga bati bakira umuhate wanje gusa korale yajyaga gukora umusiri yajyaga gukora umusiri wa kumva amadafari cyangwa ikiwo kugira ngo tugure udukoresho nabagu wa mbere kandi nakoranira gishaka nuko ubwo rero bateye korasi kubera bya bindi Imana ivuga numva iby'Imana iri mu kuvuga ndazamuka nange nje imbere hahandi baba batera bari mu kubyina ubwo rero nange mba ndazamutse nkajya nkurura nge nkajya nubuza bya bindi Imana igende ivuga mba ndazamutse dore ko muri ayo masengesho nubwo bari babitwaye hari ibintu Imana yari yavuze nari ndi mu munezero hari ibintu Imana yari yamvuzeho yambwira ko nzayikorera yambwira ko nzambara nkabaherwa imbwire ko mbese ibintu byiza ndi mu munezero wayo nuko hanyuma ubwo mu gitondo koko urumva nari naraye nyifuze ngeze mu rugo hanyuma hano kuva hano kugera hano rwa rudodo rwari rwacitsemo kubera gusaza nyine uko umuntu agenda furu hanyuma haza mu mwenge ariko sinawurebaho nigira kusenga mbuze urushinge uko muri uko kubyina rero cyakikamambira kubera ko bakigenda cyari kinini kiba gikubisemo kifashemo kiratantabuka gitantabutse kiraza kimera nk'ikijipo ngiye nkakomeza nkazamuka niruka kuko nibere mu wundi munyenga nibere umwuka wera ni nayo mpamvu turi mu bihe byo gusaba umwuka wera iyaje tujya hejuru y'ibibazo ntago ibibazo bitujya hejuru ahubwo tujya hejuru ibyo nubwo byabaga bimeze bityo ntago byabaga bimfasheho ahubwo byaje kuri abari imbere n'abari muri ko nibo bamaje kureba baza kubona
baza kubona ibyabaye nyine nanjye ariko nanjye ubwo nubwo ndi aho ariko nkajya numva nkumva umuyaga uko nzamuka nkumva umuyaga uri muri njye ese komiruka namba ipantaro umuyaga uraturukaye naje kubimenya uko bamfashe nagenda nkumva kiramfashe kirageze gute ubwo uhera uwo munsi sinongeye kuhagarara ku murongo wa kabiri wa korale nagiye muri base nyuma intebe y'inyuma kandi bampubadiye ko nabo babiri umwe akicara ibumoso undi akicara iburyo kugira ngo ntazajya ntera akavuduruvayo nuko mba muri ubwo buzima nabona 20 cyangwa 5 sinemererwe kugwa najya kuyajyana ngo ngiye kuyiturira narahaguruka kugiye he mbese nagera bakurusengero nkahita mbona mbese nkahita nakira abantu bantu protokola muri ubwo buzima mbese nuko barabaye president mbese ariko imana yabwiraga ko zakomera ire bitangirira aho ngaho natangiye gukomera natangiye gukomera urumba mu buzima ndimo impaye abescotinge banyiscotinze bankuri kimwe ariko nkabona nanone hari ubundi burenganzira bambujije kwa kwisanzura reka da nimba ari uguhaguruka turirimbye niyo nahagurukaga barahagurukaga ibo niyo nashaka kwicara bo barahagurukaga nge nkicara gusa nuko bankubiye mu hagati ntari bugende nagira nyine urage nki nimba ngiye kwihagarika ati ubwo nuko vanga rwa muyo imbere y'abantu nanyinwaga muri zanzire z'abayobozi banyura mu nyine abantu batarangara beshe tukubita mu gikari hanyuma ubwo nkagenda nkakora ibyo nkora nkongera nkagaruka ubwo kandi banyisikotinze nyine kereka ubwo ninje mu rusengero nabaga mbonye mu isikoting nibwo ntabo nyine ubwo ninje mu rusengero ubwo ntacyo hanze nta kibazo nuko ubwo bakanturira ndaho ngaho kugira ngo ntarangaza abantu hanyuma ibi bintu nabyumvaga ko nkavuga ngo ntarukundo ariko kubera amagambo meza y'Imana bigatuma ntacika intege bigatuma ntabona umwanya wo gutekereza kuri abo bantu turi kumwe badatekereza abandi kuko ndabona dufasha abandi ariko ngiye bikibana nkabona reka ariko Imana ikavuga ko izankoresha kandi izankoresha iby'ubutwari kandi nzayikorera mu gihe gikoye niyo yambwiye ko buri navugaga n'uburime niyo nkije uburime nuko ubwo rero muri ako kubera icyizere numvaga ngirirwa hanyuma mushiki wanjye nzana umuntu amuguye amuhaye amafaranga yo kugura umupira w'imbeho arangije arambira ngo genda ugure kamambiri kuko natiraga kamambiri najya kugira urumva najya gufata ibyo natiraga umuntu kamambiri byagira akanyinuba natira inkweto umuntu akagira akanyinuba nuko ndagenda ndavuga ntingura kamambiri rero zirahita ziturika cyangwa zirasaza vuba mpita ngenda nkoresha rugabire nkoresha rugabire ndavuga ntinzazigenderaho imizi irukabire ndagenda ndadukoresha twiza ndavuga ntudukoreshe twiza nkumva natwa mba nkumva nk'umuntu wambaye icongo ariko aho ngaho nkabaho turi kumwe n'abantu nyine baturuka mu miryango ikomeye bambara neza bafite akantu imyenda bagura bayitumizana i Kigali ukabona barakeye nkabona ariko umana uko nanjye nzambara pye nambare icongo nambara agapantaro gateye ipasi nambara agashati nkumva n'uko kubonekerwa rwose kubera ubuzima nimbayemo reka rero izo nkweto nazo za rugabire nari ngoze ntago nazimaranye kabiri ndabyibuka imvura yaguye nageze aho nzambura kubera icyondo mvuga ngo ntinjize icyondo mu nzu nzisiga imbere y'umuryango ninjira mu imbere uko nagatinzeho hanyuze umushumba hafi aho ngaho kama ntuza za rugabire zanjye nazarazitwara nuko ngo ntirivu nuko za nkweto nazo abarazitwaye nuko mbakomeza kuba muri ubwo buzima hanyuma icyakora nza kongera kumeza nubwo byari muri byo sinacikaga intege kuko ni numvaga ya magambo Imana impumiza nkumva birazamuka nkumva hari ahandi hantu nuko twajya mu musiri rero noneho kuko byageze ku rwego Imana nange numva kuko imbwira ko nzanashaka nzagira urugo nzagira abana numvaga bitashoboka kuri ngiyewe numva ntangiye kwigira icyizere hakaba rero muri yakorari hari abakobwa bahari binzobe bese none kwa kwizera numva afite nibyimana numva ivuga noneho ndavuga nti nange ubwo wanze kumva unkumva uri murande mamwe kizere kandi nkumva ko ushoboye byose hanyuma nkumva kandi kuzankoresha iby'ubutware kandi nkumva kuzampa igikundiro nkumva ko nzaba umukozi wawe mbese nkumva yandi magambo nange numva sinisondeka kandi nanibisasi nige ntago njye nisondeka mu buzima ndavuga ngo ngomba gutegereza ikintu kitwica cyane burya no gutegereza iteka ryose njya ndeba ku rugero iyo bakuraga ibijumba hanyuma umwana akabatangiye kuri ati bitangiye kuzana umwuka bitarashya agatangira karira ati mpa kubera urutoto rw'umwana akabagikuyemo ari umujugwe akakimuha agihekenya gitamaze cyo gihe rero urumva ntago ari wane na wa muntu waretse ngo gishye rero kubera ko namaze kumenya kwiye Imana kandi harabona giye mbona bituma ntegereza nkavuga ngo byanga bikunze kuko hari ibyo nibuka natambutse
niki gihe mpagaze mu sinari nkizi ari nacyo gitumye ntanga ubuhamya suko mvuze ngo ngeze anga nsaba imana ngaba ngo ninagira nurundi rwego nzaba ngezeho rwa rundi rukomeye cyane rugize gute sinzareka kuvuga aho imana yankuye nzahavuga nayo mpamvu nicaha ngaha mvuga ikukomera ku imana biriro binyongerera ikindi kize gikomeye nuko ubwo rero nkirema mu kizere ntangira kuvuga ngo uyu imana yange nubwo ntabona de bwa bibwire ariko ngiye natangiye kugira gute ntangira kubyiyumvamo none iyo twajyaga gukora umusiri rero wakorare abo bakobwa bahari bari batatu nahise muri abantu umwe niyanga undazemera undi niyanga undazemera hanyuma iyo babonaga aho ngaho ukagira ukabona nimba turi mu gukata icyondo ukabona amazi yasheze mwaje kuzana amazi mwabakobwa mukabona bibire mu biganiro niki nkabona bafasha amajerekani nahitaga mfata amajerekani abiri nkaba mbanutse imbere yabo jugujugu nuko mugeze nkabavomera ariko kuzamuka bakazamuka biganirira ngiye urumva ubwo buzima niberebo nkaba ndazamutse nkabona wape nkabona baratinze nkaba ndazamutse amajerekani ngenda ntura munzira nkagiye nange gute ariko nkumva wenda ko bari bubone imbaraga zanjye cyangwa ari ubone umuhate nkumva ko Imana yambwira ko izampa igikundiro nkumva ngiye nkumva batangiye kubona ariko ntibarabibona noneho kandi tukaba turi muri korali imwe tunasenga nabumva iby'Imana ivuga nuko imbaza kubabazwa gihe kimwe rero n'umuntu ansanze mu rugo arambira ati uzi runaka na runaka ati bavuze ngo kugira ngo Imana izabaho umugabo nkawe mbese muri make bakuganiriyeho ngo Imana izabagira icyacumi cyangwa se bazapfa nta bagabo babonye ibyo bintu byarambabaje kuko narabakundaga ndababa ari joro mera nk'umuntu ugwe muri komandarira muri iyo joro icyo genda byibuka imvurira nagwa iguye bibirere byari byamaze kuhora nabyo ndi mu gahunda yo kuzashaka utwatsi kugira ngo nongereho maze umuswa ubuhera kubirere nari nisasiye amashara nayo nari mu mpande nari hejuru umuziki uri w'amashe w'imiswa iri mu kuvuga bijaragata ariko kubera ko numva n'uzu umubabaro numva kuko nibo bakobwa nabonaga beza hafi aho ngaho kuko ntahantu nagona nagendaga nuko numva ndababaye ariko muri iyo joro nibwo na data wa twese rero Imana ijuru ryansuye ntangira ibintu byo kwerekwa numva ngo abantu barerekwa ngo harabona ntabyo nuko mbona umugabo wambaye ikanzu y'umweru ari mu mucyarangwa n'umucyo mwishi cyane ariko sinamubonye mu maso numva avuganye nanjye arambira ngo ni mpumure noneho ambwira amagambo menshi ariko ambwira yuko azangirira neza kandi noneho mbona mfite namba ikote harimo n'ururabo ndebera uri mu bwo buzima mu bwo bucocera y'umukara n'ururabo hangaha noneho nkabona n'umukobwa mugufiya nsumba nuko noneho yambaye agatimba ariko sinamubona isura icyo kintu cyanejeje umutima noneho ubwo twagiranye ibihe byiza cyane ubwo byankuye muri uwo mubabaro ngo ngiye kubona mbona ndagiye ngera ahantu ubwo urumva ahantu twaryaga ducanye urubingo dushinze urubingo cyangwa se ucanye agakoba cyangwa akataduhwa waburaga akataduhwa peteroli ni urubingo ni muri ubwo buryo noneho ngaho mbwira mbona noneho ndi mu nzu y'amarange hasi hari speri shoro nabyo nabimenye arukongezeho i Kigali kuko muri ubwo buzima bwaho ngaho reka da ubundi umuntu wubakishaga ibati wabaga ari mu ibati cyangwa itegura nitegura yabaga ari umuntu ukomeye ari umuyobozi ukomeye cyangwa umunyamafaranga aho ngaho yabaga ari umukire ubundi zari inzu za nyakatsi noneho ngiye kubona mbona ninjiye mu nzu y'amabati isize amarange hasi iri speri soro mbese nkingura urugi ngo nkakanda ku rukuta ibyo kubibona mu nzozi bitarabaho wa mahoro sinzi ahantu wanyuze nibaye naramukanye icyizere ndabona ibi bintu yewe ni ukurota yewe ariko satani we uri umugome we urashinye sinamenya ko ari ariko nkumva umunezero w'ibyo ntushira muri njyewe turi mu kujya guhingira nubwo byari bimeze gutyo tujya kongera guha mama wacu mu byisi kuko ubwo urumva urukundo rwari rwamaze kuza kuko nari namaze kumenya Imana tujya guha mama wacu mu byisi hari n'abandi twahahuriye bandi nuko ubwo turi mu guhinga baje guhingira ikigage icyo gihe barahingaga washaka guhingisha ukenga ikigage cyangwa se inzoga ugahingisha abantu bakanywa nta kibazo ubwo turi muri abo bantu benshi baza kuvuga abantu rero bakoresheje ubukwe abantu bakomeye imiryango ikomeye nge nibuka zanzoze narayemo ndangije ndababwira nanjye mfata ijambo nti umva
mvuga abantu babonye ngiyewe rero nta ntimunze ubukwe bwanje buzaba bareba amateka ari mfite barano buzima ndi mbayemo bagaseka bose baransetse nabo cyikibanje bose barakwekwenutse ariko nge mbivuze nshingiye kubyo narayemo namagambo naraye numvise nibyo naraye mbonye numva baransetse mbuza hantu nkwigo iyo masuka bashyira hasi barakumbagara mu nabire barakumbagara numva umutima wanjye urababaye negera hiye cyakora mama wacu wa wundi waduhaye inkono arambwira ngo ariko ngo urasetse koko ngo ubwo ko nabonaga saa munani zigeze za repetition ugati inkoko y'imyumba ati nibishyimbo urukanka wirukanka umusozi ari none iyi uvuga izakora ibyo yabanje ikaguha ipantaro byo byarayinaniye yabanje ikaguha nikabutura yo kwambara numva mvuze ikintu mvuga nare kuyisuka nkugiye kwihagarika ndagenda nikinga kugihuru ariko si nta kwihagarika nani ngiye narabwiye nti mana niba ari wowe warayivuganye nange ubwo wumvise ibyo bambwiye numvije kwi muri ngere irambwe ngo gende ubabwire ngo abambara ni igihe cyabo nange igihe cyanjye nikigera nzambara kandi mberwe kandi uwo muntu aba ibyo ngibyo ubabwire aho ngaho nta muntu uzapfa atarabibona bwa mbere twe twaragiyeyo nubundi kwa kayakazi baraduhakanira ariko uwo munsi maze kuvuga ibyo naragiye ngenyine ngenda nyuma ya saa sita nsanga y'umuzamu ntibite uwari uri ku marembo nyine arambwira ati ese kutaje nta kindi navuze gusa mpagarara aho ngaho ati ese wowe kuki utaje kwaka kazi aha ngaha ntubusa baje kukwaka sinanavuga ko nahaje ndabona abaje kukwaka umwe warakabahaye abaje se ni wowe ndavuga nti noneho simpari se atufite gahunda ndayifite ati biretsinze nkwereka ufite ibihumbi bibiri se ntabyo mfite ntari ku ejo naza mbisanye ahita yinjira mu nzu bahondaga amabuye yo kumena beto mbo arangije ubwo bigeze nge nahageze uburumva kuva za kabasengereza kujya kuruha nahageze mu masaha ya saa 10 bataha saa 11 ubwo noneho ndangije ubwo yinjiramo hanyuma amaze kwinjiramo avugana n'ubwo bagomba kuvugana ubwo njye ahita mbira ngo ninjire ndagenda ninjira mu bahonda kokasi hanyuma nange ubwo banshakira akantu kakaziga barambwira ati reka nkushakira inyundo ijya gishaka namaze kuyifata nyihonda kangahe waje kwandika abinji uwo munsi ninge bahereho ninge wabaye kwandikwa mwihereye uwo munsi ubwo mba ndakoze natashye bavuga bati Theogene yabonye akazi bati bishoboka bite bya bindi nababwiraga ariko mu kugenda harabona bwiye navwe nti nari byo nababwiye muri baba ndibahinga nti nabibabwiye biragira gute nti kandi twe twarajyanye gusaba akazi aho ngaho bisubira ndamubwira nti ndagiye noneho kugira ngo mumenye ko uwiteka ari kumwe nange ibyo mbabwira ari byo ndagenda mbona akazi maze kukabona naje bavuga bati bya bintu ziko ari seriye wara nuko ubwo rero kabonetse sininakwibagirwa muri icyo gihe kuko no muri icyo gihe ni ibintu birebire nakoze na pam ikihari bakora mu bishanga bakora mu mihanda naho nakoze batanga amavuta aya ya busa niki niki ibyo byose byajyaga kwa mama wacu uwo nguwo waduhaye inkono ya nuko ariko kuko ari ishuri imana yashyiragamo nyine kwari kugira ngo mugiye nk'iki ngiki mbone icyo kuvuga kuko hanga sine kwanda hanga mfite icyo kuvuga ariko kuko imana yari iri mu kunteninga nuko hanyuma nuko ubwo akazi ndakakora naje kwakora ubwo abandi bajyaga muri ayo mafaranga nge napfunyikaga umwumbati yabe mubisi nkawushyira mu gashashi hari turira turushashe tw'umukara bitaga nyiranjajwa imbaraje hanyuma nkagashyiramo nkakazingazingamo igihe abandi bagiye kurya cyangwa bahambire bazanye ngewe nkabangize gute nkabanda wutunoye nkunka wekenya nkarenza ha amazi ubundi nkaruka muri ako gashyamba ubundi nkakomeza wa muhungu w'inshuti yanjye najyaga ntira kamambiri ni iki nabwo nti kuko antizaga kamambiri akaza kubivuzwa na mama we yari umukecuru ushaje hanyuma ndamubwira nti nzagusabira yakazi naje gutona kuri uwo muntu ndamubwira nti uyu ni garafurere wanjye none wamufashe ko bimeze gutari nawaza kumwinjizamo nawe yatanze ibyo bihumbi bibiri turakora nkabona akagare nuko birakomeza hanyuma ubwo karaba gasimbutsemo nari ntambutsemo noneho rero ubwo ndaza babakobwa rero urumva uko baraho ngaho nyine baraho ubwo nawo mama wacu arimo arambwira yuko yananiwe no kumpa ikabutura ubwo ibyo barabita bya bindi nababwiraga ubwo barabyumvise ko ntangiye akazi bakamaze kubonamwo intuza kubera cya kibazo cy'umugongo n'imbaga no kwicara kandi bisaba ko abantu baba gucunga barebaho nza kuguramo akagare k'ibihumbi 15 ntangira ubunyonzi kunyonga ndanyonga ubu hanyuma kunyonga nabwo biza kurangira
nako hari umwana w'imfubyi wamu muri wa mwana mu bakobwa ba wa mu papa wahaye mama wahaye papa amafaranga yo kugira ngo azamukacuruze iki baze gusaza nabo ariko basiga bakobwa bari umuryango nyine dukomeza kumenyana nkabasura nkagira gute ariko urwego urumva barimo urumva hari byinshi batakaje ariko bari bafite amafaranga bafite imitungo nta amafaranga bari bafite ariko imitungo bari bafite agomba kuba bifite amafaranga uwo mwana rero w'umukobwa hanyuma yigaga ku ishuri yo kuruhuha nuko hanyuma twakwita ya nayini hanyuma noneho rero ubwo yajyaga yavaga ngaho akagenda n'amaguru ubwo no kumva mfita ku kagare nkavuga ngo ubwo papa yagiriye data neza ngiyewe nagira nkajya mu byuka mu gitondo mbere yo kunyonga nkabanza nkamufata nkamujyana ku ishuri nani mugoroba nkamuvanayo hari nka mu birometero nka bitatu bine gutyo hanyuma nkamufata nkamujyana ku ishuri nkanamukurayo haba mu mvura haba nyashaka imvura imukugwa nabaga undaho ngaho nkamutwara nta zindi nyungu nta bindi bintu birenze kubera ineza yagiriye papa uko bari babanye uko babagiriye nange ndavuga nti yaho ariga nkanamusengera nti azabone diplome aza kuyibona namashuri arayangiza narangije ikizamini cyanyuma kirangije abona diplome nuko ubwo rero hanyuma ubwo buzima twa muri ubwo buzima igara ariko nabwo nza kurireka maze kurireka ariko ndireka uwo mukobwa amaze kurangira kuko navuze ngo uko byagenda kose nkanyonga gake gashoboka ariko nkabanza nkavuga nti ne navuze ngo mpaka arangije kireka agiye muri kaminuza cyangwa arangije diploma yibonye kuko bimaze kurangira uko nguko igare naje kuritanga kuko naryo ryamaze bumva hari yari ifite ibibazo byinshi nkabona nta bushobozi mfite bwo kuri kugira mpamaho rero ntangira kongera gusubira mu misiri ya rubanda kubagara amasaka kugenza uko hanyuma kuza muri Kigali rero uvuye ku igare usubiye mu misiri kuko ryaje urumva utarasubiye inyuma ryaje gupfa mbura ubushobozi noneho na kadere ubwayo urumva umupine yari yamaze kubisanya kubera kadere yarashaje igenda icikagurika uw'inyuma uw'imbere reka da noneho kuri kuresha rikabura ubushobozi kandi nkeneyeho ariko nkeneyeho ifunguro turi bubone kandi nanone niridakorwa ntago ndi bubashe kujya mu muhanda kuko nari koreshaga ridakoze kugenda nkumva birantwara izindi mbaraga nuko ubwo rero bituma nditanga nuko maze kuritanga rero nongeye kwisubirira kuri wa musiri mu musiri noneho asubiye inyuma nuko ubwo rero aho ngaho naje kujya ntekereza none ikindi kirere havuga ni ku gikongoro sinasubirayo nakumva iburasirazuba nkumva ikintu hitwa numva umwene wacu nkumva simbishaka nakumva Kigali nanone amateka nkumva twi nkumva bavuga ibyaha byaho nkumva reka da igihe kimwe rero ariko numva nta bundi buzima nanone ndi mwaho ngaho buranshaririye ninde rero arakubwiye ko mu Kigali haba ibyabyo hari abantu bahagera bavaga iyo ngiyo bakavuga ko Kigali mbese ntibavuga ibyiza bya Kigali nkumva ahubwo bavuga ibibi byaho nuko noneho nkumva aho ahantu sinahajya ariko nari ubuzima mudaho ngaho nanone kuko ikintu cyatumye ntekereza rero najya kurumva nari umusore ariko nageraga nk'abagenzi bacu twaganira nk'uko nguko umwe najya kubona nkabona nabigira ngo ndabegereye umwe agacaha n'undi agacaha nkajya kubona nkabona none bahuriye hahandi nge nsigaye hahandi ubwo ukeka ko byaterwaga n'iki kugira ngo babe bakwino ngo byatekarwaga n'ubuzima kuko abari babifite ibintu baganira bari bafite amagare ya rumara mbese hari urwego babaga barimo ariya kandi nirwo rungano rwanjye nareba kubajyamo nkabona mbese hari ibiganiro kandi baranavugaga koko nge ntacyo mfite cyo kuvuga noneho nkabona baragiye ariko urumva nuko bambaye neza na bwa bucocera bwanjye mbo muri makeya nuko hanyuma ubwo nibwo natangiye gufungura rero nkavuga nti ariko nkumva nimba iburasirazuba ntajyayo ku gikongoro ntajyayo Kigali nkaba ntajyayo ubuzima nanone numva bunshaririye ubu nzabugarukamo nzabubamo kugeza ryari aho rero byahise bituma gutekereza ndavuga nti mbo ngomba kujya Kigali uko byagenda kose nange nge kwirebera shaka ubuzima ni nko muhe mwaka ni 2000 natangiye 2005 2005 nibwo natangiye gutekereza ibyo bintu ubwo rero maze gutekereza ibyo bintu natangiye kunzamwo nibwo natangiye rero abo abavuyeyo nkabasaba ko twajyana nabasaba ko twajyana bakanyemerera bikarangira wenda ngewe ntatike mfite cyangwa se bakagenda nge najya kora nkasanga bagiye bibaho ngaho ubwo rero kugira ngo mpaguruke nzi Kigali
ma mushiki waje umwe washatse baje ku hari hene twari twarahawe n'umushinga ariko aho ngaho sinavuze ko turi muri ako kazu musubiye inyuma aho gato hari imishinga imwe yatangaga amabati natwe ubwacu tumaze kujya kwibana badutekereje tuva mu karere turi abambere bagomba guhabwa amabati no kubakirwa ariko mama wacu wa wundi waduhaye inkono ya arabya mbese agenda byica kuko yumvikanaga na nabantu ba baraho ngaho nk'umucika cumu nuko noneho sinava ngo hari urundi rwango kuko nyima kwakira agakize ntaga ibyo bintu nabibona ahubwo nabonaga ko Imana ishaka kuntegura kuko mu ishuri byari byaranze kandi ntago ari kuzankoresha ngo ikoreshe umusko cyagomba kugira indi mbyo Imana nayo ifite amashuri inyuza yayo iyi kandi kika kandi numva ndu muhanga aho ngeze numva hari bigishi maze gusobanukirwa tukamanuka mu karere turi abambere ariko abandi bose bakubakirwa bagahabwa namabati twe tugasigara tugasigara bakibaza ngo byagenda gute nza kubaza rero umuntu ubishinzwe aravuga ngo ikibazo aho gipfira ni muri famiye nkibaza ukuntu famiye ngiye ukuntu navunitse ntundi bitingira gute none ngiye kujya ngo mve muri ibyo byatsi mve muri iyo miswa bikanga ariko ndabyakira nyine nkomeze yuko Imana ikambwira kwizanyubakira ikambwira kwizanyubakira na niyisahira avuga ko isanyubakira ariko none ubu rwego ngezeho sinkishaka yanzu hari ndayibwira none namaze kumenya neza sinkusa bibyumba bibi ku rwego zagira maze kugira inshuti zitandukanye iyo miryango yose nimara kugira ndabizi kwizansura ngomba gutandukana numva namaze kwaguka muri ngiyewe numva naramaze kwaguka muri ngiyewe ntago nkisaba kwakunda ari aho ndi ndumva ngomba kwihangana ngeze ku rwego rwo kwihangana kugeza igihe Imana ibyo yateguye izabitegura neza kandi bikaza binyura umutima wanje kuko ndayisaba ko bizaza bivuga ubutumwa bwiza ubu ndabuvuga nta bihari ariko bizaza bihari neza nimba umuntu uvuga ngo tewe Imana yamuhaye inzu hari bagenzi banje Imana yagiriye neza nanjye urusuye kuko hari beshe bizaza bizenye baje kureba imirimo yakoze kuko nasabye Imana ndavuga ngo Mana uburetse kuko aho ndi sinabonaho ndaza abashyitsi navuze ntuzaburetse ariko amakuru atangiye gutambuka tewe yarakize yarazamutse yarakize yarakize ariko imbira ko bahari igihe bazaza navuze ntuburetse igihe cyo kuza nawe urabimbona aho ndaza abashyitsi rero twatugeze kuri ugiye kuza i Kigali uti uzi Kigali uvuye mu kuruhuha byagenze gute kugira ngo uve kuruhuha noneho ubone wisanze i Kigali ukuntu naje nta namafaranga nari mfite hari ikintu kitwa irondo uwo munsi mushiki wanjye yagize ikibazo cyo gukuramo inda baramutegeye kunda abyara ikintu kimeze nk'akanyamasko bamujyana kwa muganga noneho ubumva kibyariye mu rugo bamwihutana vuba noneho ngewe ubwo barampamagara ngo nsigare kuri ya matungo wa mushinga wagomba kuduha amabati no kutwubakira bari baraduhaye ihene hanyuma kubera bwa bujura bari bamaze kutwiba utwo dugize bakatwiba hanyuma tuzijyana kwa mukuru kwa mushiki wanjye nyine unkurikire yego noneho kuko ninge mukuru oya ninge mukuru oya bucura we nawe yagira umugisha bari nahi Kigali yashatse nahi Kigali n'ubuhamya burebure nuko noneho ubwo ndaho nga kugira ngo nsigare kuri ya matungo byageze saa 11 kuko ubwo saa 11 ubwo bari bagarutse ubwo Corodofese arekira Corodofese n'abanyerondo baba baraje bati twamurumva bagiye kuri kakazu twabagamo ko ibyatsi basanga ntiduhari baravuga ati ubyanga bikunza ari kwa muramuwe ubwo baraza bati nasohokemo mba ndasohotse n'imbunda n'abanyerondo nuko baranshoreye mu mudugudu barambwa ngo ngomba gutanga ibihumbi bibiri cyangwa afunga ibyumweru bibiri kandi nkavamo ntanzwe n'2 bakuzize iki kora ko ntarayirondo abandi bati uyu mwana w'imfubyi kubona byari byagi kujya bati natwe turaba harimo harimo abasiri bateri rero nuko bati natwe twasize ingo natwe hari ingo twasize inzu zacu twazisize kandi hari harimo ibintu ibyo nta rwitwazo ubwo aho bageze uko abaturage ariko hakaba noneho bageraho banyaka n'amafaranga 500 ariko nkabona n'umwe wantangira amafaranga 500 ariko nabonaga ari inzira z'Imana nuko kugira ngo nzi Kigali ndagenda banze nguruka n'umudugudu nabwo bafata abantu batagiye barara irunda abandi bayafite babaca 500 byo kugura ikigage bakayabaha nuko ndangije nge birangira ngeze ku murenge ati ariko ubure na 500
batekereza bagasanga nta hantu ngiye nabanze feretsa ubwo buzima bwo kugikongoro nta hantu handi nzi cyangwa negeze nge baravuga ngo giye nduje kuyashaka hanyuma kuko batuye ngo nta hantu azi ntaho yajya n'inyamata ntago nari impaza bati uyaze cyangwa nituza tukukwitorera uzavamo hano ubundo yatanze nta handi natekereje hakaba hari muramo wange yari wari warashatse mushiki wange kwa mama wacu niwe nirutse kuko ari twe twarigeze tuvugana kubagara mu kubagara masaka yari hehe gitari hanyuma muca amafaranga cyatanu bitewe n'ubuzima nange barampendaga ntugire ngo niko abandi bayaba ariko byagira kuri ngiye bikabindi muca amafaranga 3000 ampi cyatanu ndanga mbona bitazavamo uwo munsi ndagenda njya kumubwira ikibazo mfite ngo numve ko yampangira 500 aranga nti noneho wa munsi nemeye kutukora kuri cyatanu ngo ampe 500 nje kuyatanga na yarambwira ngo arampe 1000 mbona ntazavamo mita mbyihorera ndazamuka ngeze ku muhanda hakaba azanyamatafu azanyamata naho ni twaragiye tuhashaka akazi kugira ngo ko gucukura imiyoboro y'amazi metero 7 hasi metero metero kuri aho ngo metero 7 700 unicumbikira unagira gute mbona naho ntibyavamo ni naragerageze gushaka ati bya bindi by'ubunebwe mbona ntibyavamo aho rero niho nahise ntekereza ndavuga nti Kigali sinigeze njyamo ubwo nahise nyuza kwa kaga santere nta nundi nigeze mbwira nta nuno nagishije inama mpita nirukanga jugujugujugujugu kagasate twaparikagaho rero twanweragaho nakanyuzemo nirukanka abantu bati numusaze batarasaze nirukanka ubwo zanshuti zanje twanyunganaga ubwo mwafashe igare abanyirukanseho abandi banumva induru ziravuze nanye ubwo abanyirukanseho nirukanya mu gipimo cyikaho kimunsi y'umuhanda ubwo mba nikubisaho ngaho umbaraje ati niko uriruka usaze ute none ufashe ute maze gushira impumu naho ubwo ko nirukanka ndavuga ubu ngubu nibambo nibabona natinze maze umunsi ntengurukaho zakore dofezi zongera zimfate zize zinjyana aho ngaho kandi ngiye Kigali ngo nuko natekereje kuza Kigali ubwo yanyandikiye agapapuro yuko ka baturuka iyo ngiyo bakunda kuza hari akabeza aho nzajya ariko cya kibazo cyo kutamenya gusoma nuko hanyuma nuwo mushuti wawe nyine wa mushuti wanjye warwa ngo ariko nawe akoraga yagukurikiranye ni gare nuwanyandikiye kuko nawe Kigali yari yarahageze noneho yararetse byo kunyonga arimo yiga gukora amagare arimo gukora amagare anyandikira urupapuro rw'amazina yaho naho nkata ariko nuko ngiyewe rero ubwo urumva hagataho hakaba hari byinshi nagiye nsimbuka uko muramo wanjye icyakora yaje akiri umusirikare yaje kumpa agapareye ko gufotora nkajya mfotora nuko nibirebire uri hari yase uri n'umuntu ukiri hari yahiri nkiri iyo zabugesera utaratekereza kuza ntarazi Kigali nabwo no gufotora burana narafotoye amafoto nayo amwa nuko bamwe ntibanyishyure andi nabona byarasezeho nka yabahera ubuntu cyakora nza kuyakoreraho umugisha nanone nza ku rusengero rwa hari amwirango nza gutangaho 8,000 kuri ari yacu twasohotse bitanga nanjye mpita nitanga ku gafilime nuko nariko sinagira umugisha wo kugira gute kubona mwayo amafaranga nza ku muntu mushuti yange aza kuyintira aza kuiza kuyikubita ku mahembe irapfa sinabona ubwo gufotora bihagarara uko mbese ni byinshi ntiwabivuga ngo birangize ariko uko Imana izajya dushobora tuzatugenda dutangaho dufunguraho nuko hanyuma ubwo nibwo naje ngeze ahantu bitazaruza za marebo nibuka ko ako gapareye nkafite kaba mu kimuga ahantu mwiyo joro naraye nongera nsubirayo njya kuzana ako gapareye ndongera ndaranza saa 10 nari nahagurutseyo kugira ngo babakore dofese cyangwa babataza kumbona aho muri ngenda ngeze mareba niho naraye kwa data wacu noneho ubwo nibwo naje kubatekereza nibwo nabwiye ko ngiye Kigali kandi ari bashiki banje sinigeze mbabwira n'abaturage ntago nigeze mbabwira nakorari narirembagamo sinigeze nyibwira niko rero ubwo nibwo naje gufata ku gapareye hanyuma nza kugira umugisha mbwira Imana nti dore uwavuga ngo ufite iki ngo mpereho ntaka gapareye ayo bampa yose ndayafata hanyuma nzabona karindazi nagura mu nzira ndi mu kugenda muri urwo rugendo ngirirwa umugisha rero baza kumpa 600 uwo twajyanye nza kumuhamwo nza kumuha mu 1,000 sigarana 5 wa muhungu wowe none nasanze aho ngaho kwa data wa hanyuma bukeye bwaho rero ndababwira nti bungiye Kigali Kigali usanze yonde nti ntawe batekereza uko bimeze bati wagiye burasirazuba se haraza kibungo ko umuntu ahinga akabona amafaranga akabona n'icyo akanatije akajya gute numva wapi kuko none namaze kumva Kigali nerekeye Kigali ahita bambwira yuko hayo muramo wanje mubyara wanje noneho hanyuma noneho rero ubwo nibwo batangiye kumpa ahantu aherereye nuko yitwa banyerekana ifoto ye
sinabyitaho sinanabiha gaciro bwakeye nuri gare ringeze nyamatanira mu modoka nashidutse imodoka ingejeje nyabugogo mukongeza nyabugogo na ya myambaro yange ntangira gutekereza uko ringezaho nuko uko nakiye nkina gakino numva ubwenge niko bwasubiye buturuva numva mpagaze Kigali nibuka ko ngo Kigali ngo haba abantu ngo yobonye umuntu yambaye nabi cyangwa ageze gute ba mwaka byara afite kandi nari mfite twaduhumbi twanjye aho ngaho ibihumbi 4 nifite hano mu mufuka nsohoka rero nkusotse muri gare nuko icyakora ndaho ngaho mbona imihanda cyakora nkihagera navuze ngo ahantu nkwiri kuba nahangaha yanzu nabonaga muri zanzuzi nahise mvuga ntiraha yiririye hangaha ariko mbara nyoberwa ikerekezo ndi bwerekereho harimo imihanda myinshi ni mu modoka meshi senga imana ndavuga ngo mana nyobora aho rero nibaza icyo ndi bugukore nibwo cyakiganiro cyo narindi ninjoro kwa data wacu mbere yo mpaguruka nibwo nagarutse numva nungiye kinumva kigarutse nka filimi inyerekeza hahandi mubyara wanjye aherereye nuko mpita ntega akavuro mutenda akabwira ngo ndashaka kugera hara ku kagari ku mucyahafi banca amafaranga 400 ngo kahageraga 200 ariko banca 400 ariko kuko nari mfite amafaranga nta kibazo banyurana ku muhima baranzengurukana baranjyana nta muntu nabaje mbwira imana nti kimenyetso kinyemeza kuri kumwe nanjye nuko nta muntu ndi buyoboze kuko rwa rugo naragenda ndurasukiraho urwo rugo hari umwana wakoraga akazi ko mu rugo nawo batukaga iyo ngiyo aho kwa data wacu ariwo mubyara wanjye yazanye yacuruzaga akakarito ubwo mpagera rero nkubitana na mubyara wanjye ariko ntiyabimenya nange nuko mubwira biyo ngira avuga ati bari baherutse kumwiba ati iri ni ribandi rinzi neza rizaho nkomoka urishaka kugira ngo urinyibe nuko mubwira ko kandi ntaze ngo nje kwa kakazi cyangwa kusura ejo nta nje mubwira ko anshakira akazi ariko kandi ntize kagendanye ibindi akazi kagendanye n'abantu batize ngerageza ndi bukore nuko ubwo muri iyo minsi rero ubwo urumva uwo muhungu agakora akazi ke nabi noneho akagacururiza agakarito ke akigira no mu bakobwa hanyuma atetse arashiririza ashiririje rero baje kumucyaha baramubwira ati hitamo ako karito ka twanze ko katabangamira akazi kacu kandi reba ikintu kubujyo ako karito ka katabangamira akazi kacu cyangwa se akazi kacu mbese nawe ubyoroganize neza nta kazi kahabaga ndebye nta kazi kahabaga veretse uwo musore n'uwo musaza n'umwana muto wahabaga gusa bafuraga rimwe mubyara wawe yari umusirimu afite n'amafaranga yatuzaga imyenda hari mu mugi nuko hanyuma noneho umuhungu ahita ako kanya atekereza yuko we akomeza iby'agakarito akaza barakaretse noneho atangiye gutekereza ukuntu yahamagara ngo yongere bamushakire undi mwana ndamubwira nti ndahari bahita bambwira ngo tumuhembe ibihumbi 2500 none se wowe wamera kubikora ndamubwira noneho ntekereza ko ninjye mu bipangu bifite akazi kenshi wa mwanya wo kubana n'Imana no gusenga Imana ntabwo nzabona nge ndamubwira nti nta kibazo yemera ati ubuze ibihumbi bitatu wabikorera nti nta kibazo ubwo ntangira akazi ko none ubwo nkitangira akazi ko ubwo iyo ngiye bakomeje none ariko naha handi nabo nahavuye kwa data wacu ntabemere ko nje Kigali ntibavune nimba je Kigali nimba giye kibungo nta ubizi baza kubumva none barasakana nabashiki banje batangiye kurangisha nibwo baje kubaza abo babaza naho ngo niwe wari uri hano Kigali baramubaza bati umuntu witwa gukiranga umuntu yari yarayibitse nuko arebye asanga amazina ati araho nibwo amanutse mu mugi wa Kigali hari ya Mateusi araza asanga arampa ibyo guteka arangije arampobera arambwa ati naragukekeranyije nagire gute anjyana mu cyumba arambwira ati duro amapantaro ngaya amashati ngaya inkweto ngizi izi zagukwira uzambariza uwo munsi sinzawibagirwa ndeberana barazaga nkimunyamunya n'abantu ntinabonaga abantu bambara neza ntiyebana nti harababona ikigali biretse ubantu bambara ubusa ariko ubujye hari abantu bambara neza kabisa nokuri ndaba ntango harwose noneho ubwo uramumenye nabarakumenye noneho uwo munsi maze guteka ndakaraba ntangira kwambara kandi keza gateye ipasi ntangira kujya ku muhanda ntangira kumenya umujyi hariya ubwo rero aho ngaho mu gihe urumva nahageze 2006 Kigali mu kwezi kwa gatandatu ariko urwo rugo bampe 2600 hakaba n'igihe mara n'amezi kuko nitwamaranye igihe kire uwo mama uwo mubyara wanje yahise yigira handa kukodesha ari mu gutegura ikintu yaza n'umugore siganana n'uwo musaza yafataga amafaranga ya pasiyo agakunda inzoga yipasiyo yazaga nayo inzoga ari mu madeni tukirira cyaje kibazo cy'inzara ndi mu kazi muri ako kazi nkamara amezi atandatu ntarahembwa n'inzara ivugiriza
kugeza ubwo najyaga ntekereza mu kintu nkavuga nti mba nigire mu murima w'umuntu nkakura n'umumbati kuko narukuraga nkawihekenya nkasiba kugenda nkawicaramo nkawihekenya narangiza nkaguruka nkagenda nkatekerezaho nataze mvuka nkatekerezaho nataze nkatekereza ariko natekereza nanone ibyo nabaye muhaya ndihangana inzara nyihanganiramo ndatuza nareba nanone ako kana kari kumwe n'uwo musaza nkabona nanone nabampemutse noneho hakaba uwo mubyara wanjye we twahura kama nk'igihumbi 500 ngo njye kunywa mata nkavuga nti ninywa mata njye nyine.